nyuma y'umwaka nibwo natangiye urugendo rwo gupfakaza ubundi. Apfaka mfite imyaka 25 akora accident yari ari kumwe na papa we mu modoka. Nge narafunguye telefone nsanga muri stati mushiki we ya postings. Niho nayimenye iyo nkuru. Ariko ako kanya intebe nari nicayemo ndi kuri telefone nahise manuka ndapfukama. Mbwira Imana ndayibwira ngo wampaye pasiya ni wowe umwisubije ndagusaba ibintu bike cyane. Yaranyandikiye ari bugende anyandikira message itangaje uwo munsi ntabwo ingi mva mu mutwe. Yaranyandikiye arambwira ngo uri kiriyo muri depuri yananditse nsoza naramwandikiye ndamubwira nti mukunzi wanjye ndatekereza ko nimba ahuri hari ubundi buzima umaze kubumenyera reka nkurekure ukomeza ubuzima bwahuri nawe urekure umutima wanjye mbashe gukomeza ubuzima wansizemo n'icyo gihe namurekuye hari ibintu njye n'Imana tuziranyeho ntajya nyiburanyaho ntajya nyibwira na byansabye imbaraga nyinshi oya ndayibwira nti uvuze ko uri se w'imfubyi ukaba umugabo w'abapfakazi aba bana bagomba kubaho aba bana bagomba kujya kwiga aba bana bagomba kubaho neza yaranje ubikore umuhungu wanjye muto yagiye ku ishuri mu modoka habwira umushoferi ubatwara kureka kwiruka tudakora accident nka papa nk'umukobwa wanjye ajya ambwira ati mama ntiwarize ryarize wararize umunsi twajyanaga papa hahantu nta munsi n'umwe twasuhuzanyije tudahoberanye njya nkumbura uburyo twahoberanaga nkakumbura n'isengesho yansengeraga ngiye mu kazi yego ibyo bintu bibiri nibyo njya nkumbura cyane Dina wowe urugendo rwawe rwa nyuma rero sasa urapfakaye no kugira ngo no mu mutwe ubanze ubiyumve donc kugira ngo wajyemo kuko napfakaye ngiye kubana n'iki kintu urwo rugendo rwakubereye urugendo rumeze ruti iyo ubonye nka couple muri iyi minsi ukabona abantu batarimo babanye nabi ni iki kintu wumva wababwira ariko njye mu rugendo rwanjye rw'ubupfakazi byambayeho sitati yanjye yarangoye kuyakira haba mu kuyivuga byarangoye mwari mumaranye igihe kingana iki twari tumaranye imyaka 4 n'amezi 2 twagiraga ikintu kivuga ngo twitandukana ukirakaye wiryamo ukibabaye noneho ijambo rya nyuma nakubwira rikaba ndagukunda hari isomo cyangwa se message waha abandi bantu bari kunyura mu gihe nk'ibyo ngibyo wanyuzemo nkawe ubu ngubu ugiye kumara imyaka maze imyaka 3 ugitekereza ko uzongera se ugashaka undi muntu none se Dina iyo umuntu umaze gushyingura umuntu wawe usigeze mu rugo abantu bamwe batashye ugiye mu cyumba urabizi neza ko umuntu wawe atari buze kuza donc mutari buze kuza kongera kurarana mutari buze kuza kujya ku umuntu abameze ati ese niki kintu abakeneye kubana ibyo byiza cyane kuri mwese mukurikira Host TV show ibiganiro byacu bya buri munsi Imana ikomeze ibishimire ikomeze ibahe amahoro mu mutima asendereye kuri we muntu wese udukurikiye muri aka kanya nicyo nkwifurije kurusha ibindi bintu byose Imana iguhe amahoro mu mutima uyu munsi nkuko bisanzwe tuba dufite abantu tugenda tuganira umunsi ku munsi uyu munsi ndi kumwe n'umumama mwiza cyane tujye kuganira ni ku nshuro ya mbere tujye kuganira ariko yashaka ko atari ku nshuro ya mbere wenda abantu bari buze kuza kuba bakubonye ariko ni ku nshuro ya mbere abantu bakubonye kuri Host TV show nibyo Dina ngo hari ikaze kuri urakoze Host umeze neza yego umeze neza urasa neza urakoze cyane umbaye neza uri mwiza mbese urakoze cyane nawe uri mwiza ndagushimiye amahoro yo mu mutima wawe urayafite yego ndayafite buryo wabyutse bikemera ukagirwa ubuntu bwo kubona undi munsi mushya mu buzima bwawe ntacyakubuza amahoro mu mutima Dina ku muntu utakuzi wamwibwira gute ku muntu utanzi nitwa Iradukunda Dina
ndi mama w'abana babiri umuhungu n'umukobwa nkaba ntuye mu karere ka Muhanga yego haba ndi mama ukunda imana yego yego akenshi iyo ndi guhostinga abo mama ariko nahita mbwira ngo ndi urabizi nibiki ngo ndi umugore w'umugabo umwe abenshi niko bahita bambwira abenshi niko bahita bambwira hari umuntu wese wibaza dina statiye impamvu nari mvuze ko ndi umumama w'abana babiri simvuge ngo umugabo umwe ni uko umugabo wanjye yitabye imana komera niyo mpamvu nanavuze ngo birashoboka ko wenda hari umuntu utakubonye ku ishusho ya mbere hari abantu bakubonye icyo gihe icyo kintu kikiba ni nayo mpamvu nifuje ko tuganira dina kandi hashizemo iminsi ndashaka ko tuganira ku buzima bwo gupfakara by'umwihariko umuntu akiri mutoya sinzi wenda nimba uri tubanze tukasubira imbere ho gatoya sinzi ukuntu uri bubitware ku buryo turi buze kuza kugera kuri ubwo buzima bwa nyuma noneho yo kuba umuntu yakundaga yego urakoze hose ubuzima urambaje ngo tuganire inyuma yo gupfakara n'ubundi mbere nta bindi umuntu yatangiraho byinshi kuko umutware wanjye yitabye imana mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe mu kwezi kwa gatanu nibwo yatabarutse akoze impanuka mu buryo butunguranye uko biri kose impanuka kereka wenda iyo yavuyemo ukamurwaza ariko yakoze impanuka mu buryo butunguranye ahita yitaba imana twavuganaga nsigarana abana batoya umutoya yari afite umwaka umukuru yari afite ibiri n'igice yego urumva rero ni urugendo ruba rukomeye burya hari ikintu bajya bavuga abanyarwanda ariko nicyo iyo ukirebye usanga aricyo nubwo nta wifuza kuba uri we ariko burya iyo wabuze umuntu wawe wamurwaje wabyakiriye wabibonye wabonye uburibwe afite nawe ubibona hari ukuntu bikugabanyiriza ariko iyo ikintu kije kikituraho mu buryo butunguranye nta mahirwe uri buboneye kumwegera nta jambo ryanyuma uri bumubwire nta ryo ari bukubwire utari bunakore iyo sacrifice ngo umurwaze nk'umuntu wawe umubane ku bitaro umuvuze uko bishoboka utange amaboko yawe birababaza cyane birababaza ni nacyo gikomere umuntu asigarana gikomeye cyane kuko hari aho ugera ukibaza ngo iyo murwaza iyo mbona amahirwe nari kumuvuza nduko bishoboka wenda ntiyari gupfa ariko imana niyo iduha kandi nayo yisubiza kandi ntitwayibaza ngo mana wakoze ibiki ibikora mu bushake bwayo ubwo nshiyemo ni uko byagenze kugira ngo yitabe imana nuko byagenze nkomerejeho rero ku kibazo warumbajije mbere y'uko wenda tukigeraho mbabarire wenda kugucamo mwari mumaranye igihe kingana iki twari tumaranye imyaka ine n'amezi abiri mwari mukiri bato tukiri bato cyane yego mwari mukiri bato kuko n'umuntu akureba n'uyu munsi biragaragara yuko nyine n'undi uracyari muto yego noneho rero ibaze muri iyo myaka yose ubundi ni nk'abantu kwa kundi mba mukirimo muri gana yego n'undi umuntu mutarahuza neza cyane ngo mumenyane cyane hanyuma akaba ari bwo ikintu nk'icyo ngicyo gihita kiba ntacyo dukomeze rero nyuma yo gupfakara ni urugendo rukomeye cyane umuntu atana kwicara ngo avuge abone imbaraga kuko ni ibintu bikomeye icya mbere cyo kibanguka cyane nahera wenda nko ku bihe byiza aba mwaragiranye n'umuntu wawe haba hari ibintu bikikanga ushobora kujya nk'ahantu ukisanga uri kumuhamagara kuri telefone ugahita wibuka yuko adahari ugakupa cyangwa se ukumva hari ikintu kibaye ari wakagombye kuba ahagaze aho hantu biba bigoye kuko uba winjiye mu yindi si ikomeye
kuko nimba hari ibintu mwafatanyaga muri babiri ubugiye kubikora uri wenyine ubugiye kwa papa kwa mama kubafite abana kuko hari n'abasigara batabafite ubugiye gusigara muri wa mwanya we n'uwawe kandi ukaba utegetswe kubikora nk'inshingano kandi ukabikora neza biravunana uramukenera ukamubura ukayitucika intege ukibuka ibihe byiza mwagiranye ukagira anniversaire ukibuka ko ari umuntu wa mbere waguhaga gift ari we muntu wa mbere wakwege ukabyi ukarwara kibaza uzikurwara ukabyuka ukiha amazi ukiha imiti ukajya gushaka ibyurya kandi ukibuka ko hari umuntu wakubazaga umeze ute niyo yaba ari mu kazi wenda warwaye wasigaye no mu rugo ari gukora nka ku message kakubaza umere ute bite agataha agakora inshingano ze ariko icyo gihe iyo akantu kose kaje gatuma umwibuka gatuma umukenera nibwo bya bihe bigaruka kandi ahanini usanga ubuzima tubamo kenshi nundi nibwo ndi mwabanaga ntiba buhindutseho na gato uvuge ngo ntahubona utamukeneye oya nibwa buzima bukomeza kandi bukaba busaba ko abahari abagomba kuba rimo rero icyo gihe nibwo buri kanya hari gihe ujya gukora ibintu bikagucanga ukuvuga nari kuba mubajije nari kuba mubajije yari kuba koze ibi byari kuba bigenze gutya ariko urumva ubuzima bwo gutangira inshingano utateguye utatekereje ko ndabizi neza ko twese twubaka nta utekereza urupfu niyo turi kurahira dusezerana njya mbona tubikora hari kuko nyine ari iby'uwo munsi byapanzwe kuko nzi neza ko abantu bacya hari nabo ni bacye cyane bamanika akaboko bavuga ngo tuzatandukanwa n'urupfu ngo abyegereze umutima ntabwo tubizi ntitubyumva ntabwo tujya tubyegereza umutima nk'uko biri ariko burya biba bishoboka ko umwana ataha agapfa umwe akagenda undi agasigara kuko ni ibintu umuntu twarabibonye ko bishoboka rero urumva ni ikintu udategura ahubwo mwe muba muri mu mishinga y'ahazaza abana ubuzima turakora iki mugere mu kiri muri ibyo iyo hikubisemo ikintu nk'icyo wa muntu ukamubura ukinjira muri bwa buzima bwo gukora bya bintu byose mwakoranaga adahari birakugora biravuna bivuna umutima birababaza ariko nyine abatazagaruka ubugomba kubibamo kandi ikindi kibamo nyine nyuma y'ubwo buzima abantu hari ukuntu tuzi ko abapfakazi ari abanyantege nke abantu umugore cyane abantu benshi bumva ko umuntu wese wapfakaye aba ari umunyantege nke habamo agasuzuguro mu bupfakazi kenshi uba umeze nk'umuntu wari ufungiranye ahantu noneho bafunguye noneho ntibanamufungure ngo ntumurebere ha hantu yari ari oya ahubwo bafunguye bakamusohoramo bakamusohoramo bakamutereka nk'ahantu hitegeye cyane abantu bose bamureba abenshi rero batekereza ko abapfakazi turi abanyantege nkeya kandi wenda nibyo no kwiyo mitekereza hari ariko nanone ntago ari byo ntago abapfakazi turi abanyantege nkeya kuko turashoboye turakora burya kuba wahagarara mu nshingano z'abantu babiri icyo cyonyine gituma tutitwa abanyantege nke ni ukuri ntabwo abapfakazi ari abanyantege nkeya barashoboye bafite imbaraga barakomeye ntabwo baheranwa n'amarangamutima kuko ubuzima babubamo kandi bigashoboka bugoye ariko bigashoboka Dina ukimara kumva iyo nkuru wibuka aho wari uri n'ibyo wari urimo yego ndabyibuka byose hari nimugoroba maze kugaburira abana maze no ku bari hafi kuryama akora akisida yari ari kumwe na papa we mu modoka we ntabwo twabashije kuvugana ku kanya muri uwo mwanya njye nari mbavugishije kuko yari atwaye papa we rero niwe twavuganye arambwira mubaza ambwira ko nyine bari bahagurutse baje aho bageze aransobanurira numva ko abantu nyine bari mu nzira yego nditegura kumwe nyine witegura umugabo nditegura ubuze ibintu akunda yari amaze iminsi atari mu rugo kuko yagiye ari ku isabato
Ndima nsharara yaraje kuwa mbere. Ubwo nari nzi ibintu akunda, ibyo nateguye, twicaye rero, papa we niwe wampaye message ko bakoze accident. Numvaga rero nkibyumva, numvaga ko ari ibintu byoroshye. Numvaga ibintu byoroshye kwa papa wampaye message, numvaga ibintu byoroshye. Nkavuga nti okay, reka mvugishe Pasia nawe arambwira uko bimeze. Pasia n'umutware wanjye. Naramuhamagaye ntiyanyitaba, namuhaye message ntiyansubiza, ndavuga shaka kuba yagize ikibazo. Ariko sinabyegereza umutima, ndongera nandikira papa we, ndamubwira byabereye hehe, ese accident irakomeye. Mukunsubiza yansubije nk'umuntu mukuru, ariko mukumva nanjye numvishe nk'umuntu mukuru. Kuko yarambwiye ngo aho yabereye arahambwira, ariko yongeraho arambwira ngo tuzabimenya tugeze kwa muganga. Umuntu akubwiye gutyo, we yarabikoze mu buryo bwo kundinda, ndamwumva, ariko nanjye ntago umuntu umwe arasubiza undi ntasubiza, bari bari kumwe. Kandi iyo message atayipinze, byarashobokaga ko yandikamo ngo twakomeretse, ntago ikomeye, iroroheje. Ariko we hari ibyo yari yabonye, ndavuga nk'uko biri kose, Pasia ashobora kuba yagize ikibazo. Ndabyibuka, nahise njye muntu wese utanga iyo message. Narahamagaye, urumva njye nari ndi kure, nari ndi Cyangugu, bo bayikuriye mu Ngororero. Hari hatandukanye cyane cyane, kuko no mu bikomere umuntu agira yibaza uburyo atageze ku muntu wawe ngo ubibonesha amaso yawe. Nahise mwiyumvamo ikintu cy'ubwoba, ariko mpamagara abantu bari bari hafi za Kigali, za Muhanga, mpamagara abantu bari ku Kibuye, kuko naho twarahabaye, bose mbamenyesha iyo nkuru, ndangije mbwira n'abaturanyi. Ariko icyo gihe noneho bo basigaye bashaka amakuru bo ubwabo, barabimenya, bamenya ibyabaye, ko ibintu byagenze, babura uburyo bwo kubimbwira. Bo bari babimenye? Bo bari babimenye. Mubuzi ko ari accident? Njye narababwiye, bajya kubaza amakuru, barabimenya. Ndangije mpita numva ko nyuma nibwo bampaye nimero, narashakije mu badokiteri twe tuziranye, bampa nimero y'umuntu uriyo kuri ibyo bitaro, ambwira yuko bayo mpanuka bayimenye, ambulance yagiye kubazana, ariko ko yari impanuka ikomeye. Njye muri njye rero ntago ibyo gupfa nabitekereje, ntago nabitekereje. Icyo nakoze nahise ngenda mfata valise nshyiramo imyenda y'abana, numva ko nita nzamuka kurwaza umugabo, abana nkabasigaye Muhanga, njye nkakomeza nkajya i Kigali, bari bamaze kumbwira yuko bahita bamwohereza i Kigali. Numva ko ariko biri bugende, na telefone mpita nyivaho, ndayicomeka njya muri ibyo. Ariko kwa kundi abantu baza mu rugo rero, njye barazaga benshi, nkagira ngo nuko babimenye urashaka kumba hashi, nari mu nzu imwe n'abana. Abaturanyi baraza, abo bakoranaga nawe baraza, ariko nkibwira yuko babikoze kuko bamenye ko yakoze accident, ndi mu rugo njyenyine, baje kumba hafi, bari bafite amakuru. Nakwinjira muri salon nkabona umwe yitabi arasohotse agiye kwitaba telefone, ariko simbitindeho. Bakabona urakomye urigendera nyemere kwitegura nk'umuntu ugiye ku Yesu. Batangira guhamagarana rero n'abayobozi be bakuru aho Pasi yakoraga, bavuga ngo bagiye gushaka uburyo baza kubimbwira. Igitangaje rero ntago byabahiriye. Nafashe telefone yanjye nawe kuko nta muntu ngiye kumpamagara. Bimeze bite? Reka ngiye kuri telefone ndiye ko nta makuru cyangwa nta n'uwambuze wenda, ko nene cumitse muri salon ndi mu bindi. Ndangije njya kuri telefone mpita hari ukuntu sinzi ukuntu byagenze kugira ngo nyicaginge ijye muri sitati. Numva n'igihunga n'ibiki no gukora ibintu hari umuntu yirukanka, njye narafunguye telefone nsanga muri sitati mushiki we ya postinze, niho nayimenye iyo nkuru. Sha ni ibintu nyine bivivu birimo, nta wundi wabyumva, nta wundi wakumva icyo kintu kiri kubirimo. Wenda abantu twabanye muri iryo joro ndabashimira, abari bari iruhande rwanjye kure yanjye baraye bataryamye bajya ku bitaro aho yari ari, nabo twe turi kumwe mu rugo, hari umuturanyi wari inshuti yacu cyane yahise atwara abana abajyana iwe, kurumva bari nari maze kubimenya ubwo mudu yari ihindutse, abandi bose bari bakikarumye bagikomeye kuko babonaga ko ntacyo ndamenya.
ariko none wose twararanye iryo joro iwanje hari abantu benshi benshi nyimara kubisoma narabisomye magambo ya mbere navuze ndayibuka naravuze ngo ntibishoboka bahita babona ko mbimenye batangira kunyigira bambwira ngo ihangane ariko ako kanya intebe nari nicayemo ndi kuri telefone nahise manuka ndapfukama uko biri kose Imana irumva Imana irumva mu gihe kiza Imana irumva no mu gihe kiri Imana irumva Imana yaranyumvishe nasabye narabivuze handi nakoze ikiganiro narabivuze narapfukamye mbwira Imana ndayibwira ngo wampaye pasiya ni wowe umwisubije ndagusaba ibintu bike cyane ndagusaba ngo mpibitotse insinzire ko numvaga ubwenge bwanjye butari bwakire kumva icyo kintu nashakaga nk'ikinyine nashobaga kugenda hari nijoro hari abakoroni gutuma nka kanini kansinziriza cyangwa iki ariko numvaga icyo kintu uwo mwanya atari uwanjye kucyumva ikintu nasabye Imana yo narayibwiye ngo Mana umpe ibitotsi nsinzire cya kabiri nisaba guherekeza umugabo wanjye uko mbishaka uko mbishaka mu rukundo yankunze ntabwo nari mbonye amahirwe yo kumubwira ngo ndagukunda yabanje kujya muri koma mbere yo gupfa yakoze akisida atajya muri koma bajya bavuga ngo umuntu muri koma arumva nabuze n'amahirwe kumubwira ngo warakoze byibura ngo nubwo atari gukanguka ariko byumve Imana yarabikoze nagiye mu cyumba abantu babanza kunkurikira barambuza ndangije njya mu cyumba ndababwira nti mu cyumba cyanjye nta kindi kintu kirimo ni igitanda ngiye kuryama barandika bahagarara nk'aho hafi abamama nka babiri ndabyibuka ndangije ndasinzira sinzira narasinziriye ntabwo njya mbyumva kuko hari benshi bagira ibyago tukajyayo tukaba hafi ukabona uburyo nyine umuntu atarabyakira ukuntu umuntu ameze ariko iryo joro narasinziriye rero nagiye kuburi ndasinzira Imana irumva narasinziriye mbyuka saa 12 n'igice za mu gitondo nk'ibisanzwe mpita mbyuka kumwe nyine ubyuka ukajya tujya gukoraho amarido ariko mbyuka sinabyukiye mu nzu y'ibyago oya nabyutse bisanzwe nkuye ha marido mboni wanjye hameze harya harusuke ndavuga harya cya bintu ninjye byabayeho ndasohoka nahise njya muri dushe nta bantu turabona nanjye muri dushe ndaza ndambara ndasohoka narasohotse abantu bose barakangarana ro narasohotse barakangarana bakajya bava mu nzira kwa ngo hatagira n'usuhuza badashaka kunyigera badashaka kumvugisha kandi koko nibyo natwe iyo hari abantu twagiye ku kiriyo cyangwa se bagize ibyago uba wumva nta jambo uri bumubwire wumva utamwigera narasohotse nkora rose bari kwigirayo ndansubiza ubwenge inyuma sasa nibuka yuko pasiya yarangiye ni hahandi bakubwira ngo ntiwabaza Imana ngo ukoze ibiki ariko dufite ububasha bwo kwibaza ngo ukoze ibiki ro ntekereza umuntu yayibaza kuko hari ibintu biba bitoroshye kumva ibihe muba mwaracanyemo aho muba mugeze ntabwo aba aricyo gihe cyo kugenda habe na gato ariko ubwo nyine ni uko byagenze rero dutangira kwitegura kugira ngo tuzamuke kuko twashyinguye igitarama twahise tujya muri ibyo kwitegura n'abari kuduherekeza kugira ngo tuzamuke nasubizaga ikibazo cyawe rero warumbajije nimba nibuka ibyo nakoraga naho naho waruri ni uko byagenze hari ukuntu bavuga ngo urambabarira ndi kugusubiza inyuma ariko no gusharinga kugira ngo wenda twese turabakandida kandi nta muntu umenya umunsi n'isaha n'ubu dushaka kuva aha ngaha n'ubu twumva izindi nkuru ariko Imana iziturinde ariko nyine ntibikuyeho yuko twese ubwo buzima uko byagenda kose ibyo tuzabinyuramo hari ukuntu bavuga ngo iyo umuntu wawe agiye kugenda hari ukuntu byiyumvamo
wowe byakubayeho yego byambayeho wabuze ngo abantu ntago bwambere bari bumbone kuko nibyo hari ikiganiro nakoreye ku isimbi yansuye mu rugo nge narabirose urupfu rwe ariko nkajya numva atari byo ariko nyuma gato naje gusa nk'urwara yego kwa kane ndarwara ro nararwaye ibintu utamenye ibyo ari byo ndarwara kurya birananira ntangira kunanuka yego umugabo akamvuza yaramvuje ro yaramvuje yakumva ko haje abaganga bakomeye tugende barebe ikibazo kiri mu nda ariko nicyo nari ndwaye icyo nari ndwaye kuko byarabaye nyuma gato ndakira nta wundi muti ntaki ariko urabyumva ubyiyumvamo ugira udusinya ariko ntago ubuzi ko ari icyo ahubwo kimenya nyuma kuko muri ibyo bihe twari dufitanye urukundo rwinshi cyane kuko ndabyibuka weekend ya nyuma twagiranye mu rugo yarakinnye n'abana yajyaga ajya gukorera siporo hanze yo mu rugo ariko icyo gihe atubwira ngo arayikorera nyine mu rugo araza aheka abana bagirana ibihe byiza cyane akundaga abana be cyane yakundaga abana be cyane pe icyo gihe rero ndagenda ndabategurira ndangije ndaza mfata amazi mwoza ibirenge ahita ambwira ngo waritse nanjye nkakoza ibirenge ndayazana abana rero bari bari aho bahita basakuza mama natwe ni mutwoze papa wa rero yoza umukobwa nanjye noza umuhungu tuhita tujya gusangira twe dufite ukuntu muri ibyo bihe bya nyuma twagiranye ibihe byiza pe twagiranye ibihe byiza kuko ntago wenda turahagera ariko reka nkavuge gato nikibuka hari kataza kunshaho ntago tuzibuka ibintu abantu baduhaye yego ronda kubwiza ukuri ntago kuko ni inshingano burya ziba ari inshingano pe ariko tuzibuka ibihe byiza twagiranye yego tuzibuka ibihe byiza twagiranye ariko ibintu ngo aho ya twige gukreya ibihe byiza n'abacu tukibafite yego twige gukreya ibihe byiza n'abacu tukibafite nibyo tuzasigarana kuko ntago uzibuka yuko yaguhaye gifuti y'urukweto kuko ruzasaza nyuma yaho uzagura izindi zizisimbura yewe nyuma yaho bazaguha izindi muri gifuti rwambe rutagihari ariko burya niwicara ukibuka ibihe byiza wagiranye n'umuntu wawe ndakubwiza ukuri ko nicyo kintu cya mbere cyaguherekeza kuko byo ukuri ni ukuri turabizi ko ntabazagumana kereka kirisita bazasanga bakiri kumwe mu myemerere ariko uko biri kose hari uzabanza undi agaheruka ntituzi uwo ari we ntitujye tumenya ngo ninde ariko nibyo niko kuri ku isi turiho haba hari uzabanza undi agaheruka niyo mpamvu kari akantu kabamo ko tuzatandukanwa n'urupfu imana yanjye izo nzozi warotaga urimo uramubona yapfuye oya narotaga yapfuye ariko nkarota ndi muri eglise mu rusengero turi kumusezeraho ndi kubwira abantu nimfata nta kibazo mfite mureke mvuge umugabo wanjye kuko yari intwari yego kandi abantu badutabaye abantu babonye akavideo gato sabe yagashyizeho yari inkomeye kuko nabisabye imana numvaga nshaka guherekeza pasi yanemye numvaga nshaka guherekeza pasi ya mukundo rwinshi yankunze numvaga nshaka kumuherekeza ku buryo ninicarana nyuma yuko yagiye ntazavuga nti kuki ntakoze aka kantu umusezeraho kuko nicyo gihe cye uba ukiri kumwe n'umubiri we nicyo gihe cye ugiye gutandukanwa n'umubiri we uba ugomba gukora igishoboka cyose kugira ngo ibihe uzabamo utazicuza icyo kintu sana imana yanjye none se dina iyo umuntu umaze gushyingura umuntu wawe ugeze mu rugo abantu bamwe batashye ugiye mu cyumba urabizi neza ko umuntu wawe atari buze kuza nuko mutari buze kuza kongera kurarana mutari buze kuza kujya umuntu aba ameze ate ese ni iki kintu aba akeneye ku bantu
njya mbibwira abandi bantu bajya guhura n'ibyago ha kuko ibi bintu kubinyuramo n'uko kandi kisebe burya rero n'uko kandi kisebe ntago ubu ngiyewe eko wabinyuzemo n'ubu bizi utarabibayemo ntacyo yakubwira buri gihe ntago ubizi n'ubuzi yakubwira icyo adashaka gutekereza yego ariko umuntu wabibayemo buri gihe yakubwira ukuri ibihe byo kukiriyo na nyuma yo kukiriyo hakiza abantu ndakubwiza ukuri ntago ubitekereza ibyo bintu ntago ubitekereza cyaro ntubu bitekereza uba wumva ari nk'ahantu yagiye azagaruka bumva utazi ibyo urimo wajya ngo siwe biri igihe kiragera rero nk'uko mu isi bimeze no munsi biba biri iwanjye ejo bikimuka bikajya hariya ejo hariya ntabwo abantu uzabahorana igihe cyo kugira ngo akuyafi kiraba bakaguherekeza muri iyo minsi wenda udadeprima bikiri bishya ariko iyo bamaze kugenda sasa nibwo utangira kumva bya bintu iyo bamaze kugenda nibwo wicara ugakurura ibintu byose harya harya ubu ngiye gutangira iki n'iki harya ubu harya ntazagaruka noneho muri ibyo bihe umuntu afite ukuntu uratari yakira uhorayo aho wamushyinguye ukajyayo nimba ubu ntekereza harya buriya biba bimeze bite ubu umuntu uri kubicamo ndamukomeje bamureka abicemo kuko ni etape imwe yo mu gukira nyine kuko bigira ama etape ariko ujyayo ujyayo ugataha ukumva nyine ntibishize wakirenga iminsi ibiri ugasubirayo njya ntekereza ko tubikora kugira ngo nyine turabibwira kose ari bugaruke ari ubona amarira yanjye dusubiraneyo ari ubona agahinda mfite ambwira ati hoya noneho ndagarutse iyo bamaze kugenda abantu rero uratangira ukabibiba uratangira kurya bikanga uratangira ukumva ntushaka kuva mu buriri hari aho bigera ukumva wa bantu ntubashaka ntubashaka bigatangira umuntu arakomereka hari naho bigera ukava kuri WhatsApp ni urugero ukareba sitati ya couple ukaburakomeretsa ibintu byose biragukomeretsa mbese uba wiyenza uraniyenza niko njya mbivuga ntiko turiyenza koko ubu niyenza bagutumira mu kwe ntiwawutaha nta kintu na kimwe uba wushaka usibye kuba inshuti n'uburiri ukajya mu buriri ukumva nta muntu ushaka ukumva nyine uba wumva ko nta muntu uri bwumva umusonga wawe uba wumva umuntu ufite umugabo se yaraza kumbwira iki niko uba ubyumva ari bumbwira iki se kandi atashye akawu kandi mu by'ukuri tuba tubarenganye kuko n'ubundi mu rundi ruhande abantu ni ngombwa ariko icyo gihe kiragira ukumva nta kintu na kimwe ushaka ukumva urashaka kuba wenyine kandi muri uko kuba wenyine niho hava akagahinda gakabije ariko turiho kubera abantu burya tubaho kubera abantu umutwaro wawe niyo njya numva bivuga cyane ati ubukungu bwa mbere ni abantu kandi koko nibyo tubaho kubera abantu ugira ibyago abantu niba ubona ugira ibirori abantu niba ubona ubuzima bwose ni abantu ariko abantu nyine barabibona ariko ntubibabwira ngo simbashaka ubigize oya ariko uko abantu bagenda bakwegera bakakuganiriza hakagira ugufata mu gatembera bigenda bishira gake gake ariko still ntibivanaho ko nyine wa mwanya w'umugabo wawe umukenera urawukenera uraba warukumva wamubwira uragenda ukumva ibintu birakwiye kumva nyine wamuhamagara njye byambayeho kenshi muhamagara mpamagara nimero ye byambayeho kenshi nkajya mpamagara nimero ye ariko nkavuga harya kongera ugakupa ugakomeza urumva rero urugendo ruba rutoroshye cyane ndibaza no mu ijoro umuntu aryama ubwo ukakwica cyane kumva wararucanye itara ni ibintu biba biteye ubwoba yego urabona mu rugo rw'umugore n'umugabo akenshi iyo abantu babana hari ibihe byiza bagirana ariko hari n'ibihe bibi banyuramo swati wenda hari ibyo yakurakajemo hari ibyo yamurakajemo byandi bituma nyine kwa kundi wivumbuye mu gihe mukiri kumwe ku buryo nyine uhita umurakara ukarakara ukatekereza ibintu bibi byinshi cyane iyo umuntu wawe amaze kugenda ese ibintu bibi wenda ashobora kuba yaragukoreye ikibi yaba yarakoreye urakibuka cyangwa uhora ubona bya bihe byiza gusa ikibazo nyikwaje kubera hari kuko yarigeze kukumva irimo iravuga umupapa yarimo aravuga ngo nkora iki n'icyo ari cyo cyose kugira ngo
madamu wanjye ati wenda abandi bantu banze bazagira ibyo bavuga ariko madamu wanjye ninda mukangiye mbereye azasigara avuga ngo uyu mugabo yambereye mwiza ntazongereho ngo ariko ku buryo bavuga kuti umuntu wanjye nubwo yapfuye nababaye nagize agahinda ariko iraza cyangwa urakoze hose icyo nagisubiza ari nkwenda nko mu bice bibiri yego nkatwe iwacu mu rugo kwanjye n'umugabo twagiraga ikintu kivuga ngo twiryama turakaye wifata urugendo urakaye yego twitandukana ukirakaye kuko byari ibintu bibiri twitandukana ukirakaye wiryama ukibabaye noneho ijambo rya nyuma nakubwira rikaba ndagukunda twabikoze yajyaga ambwira ati buriya rero uzaharanire ko ikintu cyanyu mu muntu yasigarana ari souvenir nziza ugasanga ijambo rya nyuma yakwandikiye ni ndagukunda wakwibuka ijambo yakubwiye bwa nyuma ni ndagukunda kuko hari message Sabewe yageze kuyishyiraho ku isimbi yaranyandikiye ari bugende anyandikira message itangaje uwo munsi ntabwo ingi mva mu mutwe yaranyandikiye arambwira ngo ndagukunda cyane n'umutima wanjye wose naguturanyije mu bakobwa benshi beza nsanga ubaruta ndagukunda n'ijuru ni umuhamya wabyo abantu babyuka kwa Sabe Sabe yayishyizeho yayisikoranyije muri telefone yanjye ayishyira mu kiganiro naramusubije ariko twagiye gukunda nyine twandikiye ngo abapasiya yakumbuye yankumbuye ariko iyo mesaje yaramperekeje iramperekeza handi uburi wenyine muri cya cyumba cya wenyine nkongera nkayisoma nkavuga nk'uko biri kose yagiye ankunze yarambaniye nta kibi mwibukaho kuko mu bantu babana ntihabura amakanya ntibishoboka n'umwana n'umubyeyi karaba kandi waramwirereye waramwibyariye ukamurera ariko icyo kintu cyaradufashaga kivuga ngo wiryama ubabaye izuba ntirikarenga ukirakaye niyo kabaga twariyungaga vuba vuba twajyaga ikintu cyo kwiyunga vuba vuba ubanza ahari babitegura ibizaba ariko twariyungaga vuba vuba cyane cyane ariko ku cyo wari ubajije ariko burya iyo wagize ibyo bihe ariko burya ntaguze ntekereza ko ishobora kuza ku bantu babanye nabi kuko se wagenda usize ukubise umugore n'urugero mu rugo ugakuriye agisida ntabwo umugore kujya kwibuka zibuka ibyabanje azibuka icyo ari kibaye ako kanya azibuka icyo ari kibaye ako kanya ariko wenda turabivuga muri konkirizio turaza kubivugaho ariko iza kubera icyo kintu cy'ukuntu abantu bameranye yego kayo ngoko iki ngiki ntibajije kugira ngo ni ukuri tujye dushyiramo akabaraga ntabwo bivuze ngo wenda turi bupfe kuko buri wese afite urugendo rwe Imana yamwandikiye ariko mu by'ukuri ni byiza yuko wanabivuze neza uti ni byiza gusiga isuvenir ibintu umuntu azibuka apa ni ibintu ibihe byiza muba mwaragiye mugirana kugira ngo mu by'ukuri niyo umuntu wawe mwamutakiri kumwe uzagiye ibuka ibintu byiza nyine yagukoreye reka tujye dushyiramo akabaraga ibintu nk'ibi bijye biduha isomo ni ukuri ku isi turi abagenzi ntabwo ari iyacu ushimira imana iyo wabyutse bikemera nk'uko wabivuze ibindi ukabiharira nyagasani kuko ni wowe ugena wa mugani niwe waduhaye ubuzima niwe ugomba no kubwisubiza mu gihe gikwiriye Dina wowe urugendo rwawe rwa nyuma rero sasa urapfakaye no kugira ngo no mu mutwe ubanze ubiyumve donc kugira ngo wajyemo kuko napfakaye ngiye kubana n'iki kintu urwo rugendo rwakubereye urugendo rumeze ruti ubundi wari wapfakaye ufite imyaka ingahe njye nabivuze tugitangira n'undi muntu ndabona ukiri mutoya negeze nabyo twabikomeje ukuntu ari urugendo rutoroshye njye mpfakara napfakaye mfite imyaka 25 yaburaga aho amezi make ngo yuzure ni kuri 25 ni urugendo rutoroshye nk'uko nabivuze mu kiganiro ntabwo rworoshye burya ntabwo umuntu arera amabuye turera abana bafite ubwenge abana bakura ni urugendo rutoroshye ngiye ikintu cya mbere nabanje kugira cyangoye cyane ni igihe umwana akubaza ngo papa
papa arihe papa ko atava ku kazi ukagerageza kumusobanura ko papa yagiye ku mana ukamujyana aho bashyinguye aho twashyinguye ukahamwereka yagiye ku mana aciye aha kuki atagaruka kutureba ku mana se ntibavayo ibibazo nk'ibyo bigenda bigusaba ngo ukarume amarangamutima yakomeze cyane kugira ngo umwana icyo gushaka amakibone kajya aho nyine ukamusobanura ko atazagaruka umuntu agiye ku mana atagaruka wenda mwebwe mu wowe uzagaruka nako mwebwe muzamusanga bikagera aho umwana uko agenda akura akabiviva watinda gutaha akanga kurya mutarataha cyakaguhamagara mama watashye cyangwa se abo bari kumwe kuva arababwira ati ariko mama nawe ntiyagiye ku mana mukaba mutubeshya urugo rugendo rw'abana abana cyane niwo gusubiza mu bihe cyane cyane umwana akarwara ukabona ukeneye papa we ku ishuri ukabona ukeneye papa nyine hari ibintu muri urwo rugendo ukenera mu mugabo icyo ni icya mbere ku bana urumva ntabwo ari wa mwana mukuru uba warashyinguye se ngo amenye ko se amushyinguye atazagaruka ndatekereza ko ubu ibibazo biracyakomeje mama wenda bazatubwira iki sinzi n'ukuntu rero burya abana baratangaje umwana ashobora kuba ari gukina hariya umupira uri kuvugira ariko akumva ibyo uvuga ko njye sinigeze mbwira abana banjye ko papa we yakoze agisida agapfa ariko barabizi n'abantu barabizi n'abantu barabivuga ariko ubwo ni ukubyumva mu bantu iki kuko ndabyibuka umuhungu wanjye muto yagiye ku ishuri mu modoka habwira umushoferi ubatwara kureka kwiruka tudakora agisida nka papa umushoferi we arampamagara ati mwana wawe anteye ubwoba urumva rero niba abana bato ariko utuntu twose baba twumva bakatwegeranya bakadushakamo amakuru bakaza bakakubaza ukabasubiza mu bwenge bwabo rero nabo baba bafite ukuntu bari bubyumve ariko ikintu kiba kigoye ni ibyo bisubizo uri buha abana kuko ni ibintu biba bikomeye cyane kuko nk'umukobwa wanjye ajya ambwira ati mama ntiwarize warize ryari se wararize umunsi twajyanaga papa hahantu urumva abana nyine bagira kuko umutwe wabo uracyari fresh baba bafite ibintu byinshi bahuza bakibuka icyo ni kimwe icyo nari mvuze ku bana ku bantu basigaranye abana birabagora cyane icya kabiri ni presentation ro urumva nitwa runaka ndi Singo nitwa runaka ndi Mari kugira ngo uzabone imbaraga zivuga ngo ndako ndi umupfakazi ngewe sinzi ko n'abandi babaho ariko ngira ibintu byangoye kuko n'ubu nako nange kuvuga ngo ahantu amaze igihe kinini n'ubu hari aho mbivuga kuva ko ndi Mariya bitewe n'aho ariho ukabona ahantu muri noneho si nicyo kibitera byonyine no kuvuga kuri Mariya bitera urujijo ababyemera n'imbarwa bakabanza bakakubwira ko atari byo noneho ukareba ukuntu wishyiraho noneho kuvuga ngo ndi umupfakazi ntago ari ipfunwe nta nubwo ari izina umuntu kuko ni ryo umuntu aba ari umupfakazi ariko nyine bitewe na Mariya bitewe n'aho uri n'icyo hari igihe biba ngombwa ariko ubu byaragabanutse wenda simperuka kubikora ariko njye mu rugendo rwanjye rw'ubupfakazi byambayeho sitati yanjye yarangoye kuyakira haba mu kuyivuga byarangoye kuko wararebaga n'ubundi uvuga kuri Mariya abantu bagatangara uracyari mutoya uracyari umujeni cyane cyane ntuninongeraho kuko ndi umupfakazi cyangwa se hari naho nabivugaga cyane njya wenda kujya nshishika aha niho nabivugaga nkabona nteje ikibazo aho hantu nkabona mbateje ikibazo bose bahungabana abantu barababaye harya mbivugiye iki ko nibyo twari tugiyemo bizambye kubera urumva nacyo kiri mu kindi kintu kigoye ikindi kintu nacyo cyangoye mu rugendo rwanjye rwo gupfakara ni ukuba papa ukaba na mama biragoye kwitekerezaho buri kintu cyose kwishakaho buri kintu cyose umwana kukurebaho buri kintu cyose niyo waba ubishoboye ufite ubwo bushobozi biragoye kugira ngo umwana arwara ujye kwa muganga uve kwa muganga hari umwe niwe urwaye undi ari mu rugo
nyine uhuza izo nshingano zose zose urumva tekereza nyine ibirebe uri mu rugo ureba ahantu kinera yeme yego ureba ibintu yema gufasha mu buryo bingana noneho ubisigare muri wenyine noneho yamba n'urugo njya mbisetsa abantu akambira atari ko sha wabaye ikinya koko yamba n'urugo tujya kwigira umubano bakakubwira mu rugo niyo batakubwira ibintu byose mu rugo nizo za blade sham bazikorerwa hari utwo bakubwira ukagira utwo sigarana ukanatujyana mu rugo mu bupfakazi se uhora kuyeho amasomo nta muntu kwigishwa utajya kubaza abapfakaye ngo ujye kubabaza ngo harya uru rugendo rumera ruta umuntu aruba mate ni ikintu nyine wishakira introduction yacyo ukakimanuka muri detaye ugashaka na conclusion wenyine ntaho wabikuye ntaho wabikubwiye kuko no muri icyo gihe noneho abantu baragutinya abantu baragutinya nta muntu ushaka ngo muvuge kuri icyo kintu baba bagihunze kuko ngo muvuge utundi turaho ariko icyo cyo baragihunga niyo mpamugandi kira gihe umuntu abashaka ko abantu bamubwira oya niki kintu umuntu abakeneye ku bantu kirya gihe hoye ariko nyuma gato nyuma gato njye mbibwira n'abandi hari n'abamama b'inshuti zanjye tuhuje stati ubu twatangiye kujya tubikora gake gake ariko undi mu by'ukuri umuntu ni muri icyo kintu ngo ntago we waza kumbwira ngo icara uzirerera abana icara cyangwa ABCD iki ni iki ntago nakumva buryo ariko nkangi wabibayemo mfite ibyo nabwira umuntu ubijemo vuba iyo mpamvu ubundi nyuma yabyo gato nyine umuntu amaze kuno nto kureka cya gihe atangiye kumva ibyamubayeho utangiye kumva nyine ko usigaye wenyine utangiye kumva ko ugiye kuba muri ubwo buzima umaze kwakira ko umugabo atazagaruka cyangwa umugore wawe umaze kubimeka nyine hari ibintu umuntu tumenyera urumva umutima umaze kujya hamwe kwikanga ko yagiye mu kazi azagaruka kutabyumva wumva ko ari filime irarangira itiba filime noneho iba filime yarangiye ntabwo aba ari seri burya oya kuviva kujya muri etape z'umuntu wawe ni filimi irangira kuko arahugera ukakaraba ukavuga uti burya umuntu umwaka ushize ataraza ibiri mukaba mutavugana y'itatu yewe koko ntazagaruka icyo gihe umaze kubyakira ko byakubayeho ukakira ko umuntu atazagaruka ubundi byakabaye byiza uhise ubona nk'abantu babiciyemo bafite uwo mutima wo kugufasha ariko nanone bakwereka urwo rugendo nk'uko ubona nyine umukobwa ugiye gushaka bamwegera bakamubwira bati ibi n'ibi n'ibi bakakubwira bati komera uzahuriramo n'ibi uzahangana n'ibi uzatwe nyine abandi bakakubwira byinshi byibura ukagira ngo natubire utangirana urwo rugendo uzi ariko burya ikintu utangiye wenyine wibaza ukisubiza wishakira ibisubizo ubibona cyangwa ubibura ni urugendo rukomeye biravuna biragora noneho rero ikindi kintu kibamo ubutegetswe gukora ibintu byinshi birusha imbaraga zawe bitangana n'imbaraga zawe byinshi bidahuye n'imbaraga zawe wenda utari waraniteguye njye ndi kukubwira nibyo nahoze nkubwira bwa mbere ngo ni ikintu ntatitegura ubutegetswe ikintu cyose kuko ntuba uri bujye kumubwira ngo agusubize ntabwo uri bumubwire ngo ikigo kigenze gutya na gutya mbikore he nce he mbigenze oya ntabwo agusubiza uribaza ukuntu igisubizo cyangwa ukakibura ni urugendo rero rugoye nk'uko nabivugaga ni ibintu biba bigusaba imbaraga z'umurengera bisaba imbaraga z'umutima bisaba imbaraga z'umubiri bisaba imbaraga zose zishoboka kandi zo ku rwego rwo hejuru ntabwo ujenjeka ngo bivemo iyo uhagaze gato biragusiga uwo ukabyirukaho ni ibyo rero byangoye ni urugendo rukomeye rutoroshye hari igihe ugera mu kuvuga uti byibura semana reka bihagararira aha abo byabayeho byatubayeho byibura ntihazagira abandi bantu bongera guca muri ibi kuko uba wumva uburemere bwabyo ubusharire bwabyo amarira yawe aminwa n'umusego wawe ushobora no kugenda nk'ibyo wari ugiyemo bikanga ukarira nyine ni ibintu bigusaba imbaraga z'umutima nyinshi cyane kandi noneho urumva wari wasigaranye abana batoya bose bagomba bakeneye urukundo cyane kandi bo batanahazi n'ibyo bintu urimo uranyuramo ntibaza ko byari bikomereye cyane byari bikomeye ariko nk'uko natangiye mbivuga imana irumva
no gusenga nikinya iyo senze urumva ntago naze ngo ngamagare roze nkuririre nkubwire ibintu byose buriye niyo buri inshuti yanjye bikamba nkakurira nkakubwira ndahamya neza ko arutwo nisigira cyane ariko bwibura niyo usenze ukarira uhumva uruhutse ukaryama nahoze mbigusetsa yewe nkuko nahise nipfukama nkabwira Imana nti ureke nsinzire hari ibintu njye n'Imana tuziranyeho ntajya nyiburanyaho ntajya nyibwira na byansabye imbaraga nyinshi oya ndayibwira nti uvuze ko uri se w'imfungi ukaba umugabo w'abapfakazi aba bana bagomba kubaho aba bana bagomba kujya kwiga aba bana bagomba kubaho neza niyaranje ubikore ubwo akantu Imana ntiyaranje kwifite kwateguye ibintu ariko nyine ubugira ngo uyigire inshuti kuko utayigize inshuti ro wa deprime utayigize inshuti wa deprime kuko hari aho ugera uhagaze wenyine yego aho mama wakubwiye atakumva aho ababyeyi b'uwo mwashakanye batakumva aho abana batakumva aho inshuti itakumva kuko uwo mwambaro ntabwo ari wo wambaye kandi nibyo ubisigaye wowe wenyine uri kwirebaho rero iyo ufite Imana bisanga uyigira inshuti kuruta ibindi bihe byose uyegere uyigira inshuti uyibwize ukuri utangire uyibwira nk'aho ari wowe muri kuganira utangire uyibwize ukuri uyibwire ngo mani iki si cyo nkeneye iki ndashaka iki nicyo kimpangayikishije ubuzima nibwo nshaka ukayigira inshuti kuko utayigize inshuti wa deprime ibintu biba bikurimo kwa ngo bisohoke bisaba imbaraga ariko nanone kuko ari ibyemera birabyemera ko bitubaho iki bishaka n'ukuyegera muri icyo gihe yigakora nk'Imana akora nk'Imana niyo yadusezeraniye ko izaba se w'imfubyi ibigomba kubikora icyo tuba dusabwa gusa ni ukwizera ah Mana yanjye Dina umuntu anakureba n'ubu ngubu urakomeye kibaza ni Imana ni ryari wiyumvisha mukavuga uti umugabo mwiza ndagukunda ariko reka nkubohore hari ukuntu umuntu avuga ngo reka ndekure umuntu wanjye hari igihe tereka nkurekure noneho ndeke nawe uruhuke njyewe natinze no gukura ikiriyo nakuye ikiriyo nyuma y'umwaka yujuje umwaka nibwo nakuye ikiriyo narababwiye najyaga mbabwira nti mureke mbanze mvive ibintu ndimo mundeke gukura ikiriyo ubundi bivuga kuva muri iyo minsi y'imikara munyine mukagusubira mu buzima busanzwe ukarekura abantu wowe muri kumwe ku kiriyo iki ariko njye narababwiye nti no mwinyihutisha cyangwa se ngo mbikore nka famiri oya mureke mbanze numve umuntu wanjye mbyemere mushyireho indabyo uko mbishaka mbyumve bari bubyibuke abantu bari bumbone twe turi kumwe nk'uri kiriyo muri depuri yananditse nsoza naramwandikiye ndamubwira nti mukunzi wanjye ndatekereza ko nimba ahuri hariyo ubundi buzima umaze kubumenyera kuko burya nyuma y'umwaka niyo waba waravuye mu gihugu ukajya mu kindi hari ibyo umaze kumenyera ndavuga nti ahuri nimba hari ubundi buzima ntekereza umaze kubumenyera reka nkurekure ukomeze ubuzima bw'ahuri nawe urekure umutima wanjye mbashe gukomeza ubuzima wansizemo n'icyo gihe namurekuye nicyo gihe namurekuye kuko mbere yaho hari ibintu byabaga kwe tuvuga pasiya nk'ubu ko wampemukiye ubu wansize gutya ukamuburanya nk'umuntu muri kuburana uri bukumve ariko fayinali icyo gihe nibwo numvishe ko ntazongera kumuburanya nibwo niyemeye ko atazagaruka ujya kumureba nyine ukabona none n'uburyo mba mwarubakiye burya nyuma nibwo nabitekerejeho nkaba hari igihe ubagarutse ubazarenga za beto ajyege aze akubita aya makaro agaruke nyine ugasanga nibyo twibeshya ndamubwira nti mahoro ndakurekuye ahuri ukomeze ubuzima ubumenyere nanjye reka urekure umutima wanjye ntangire urugendo rushya nyuma y'umwaka nibwo natangiye urugendo rw'ubupfakazi ubundi uwo mwaka narabyitwaga nabibagamo ariko nari ntarabiviva njye ariko nyuma y'umwaka nibwo nabaye muri icyo kintu yego mana nyagasani
Dina, ubu n'ubuhamya umuntu atajya abasha kwakira. Ni ikintu umuntu gihora ari gishyashya mu buzima bwacu. Gihora ari gishyashya, gihora ari ni ikintu tutajya twumva ubwenge bwacu budashyikira. Nyagasani, nk'uko wabivuze, uretse umuntu wenyine ubirimo ni ushobora kubyumva. Wenda turimo tugana ku musozo. Iyo ubonye nka couple muri iyi minsi, ukabona abantu batarimo babanye nabi. Ni iki kintu wumva wababwira? Abantu tuganira kenshi barabizi, hari ibintu ntajya ndeka kuvuga. Ndeka kuvuga, ubu noneho mbyumva neza. Ikintu cyiza kibaho, kibaho. Njya mbabwira nti ariko ubundi ubu hari ama etape y'ubuzima nsigaje kuzacamora, yandi yahatari. Nsigaje kuzacamo ngo numve ko ibintu byacitse, kandi nti maze guca mu bintu byose by'ubuzima. Bitewe n'ibyo umuntu aba yenda yarabaciyemo, aho abageze. Nkajya mbabwira nti ikintu kimwe nabonye ni urugo rwiza. Urugo rwiza ni rwiza. Umukara tujye tuyita umukara, n'umweru tuyita umweru. Urugo rwiza ni rwiza. Kuko icyo kintu niho hantu ugera ukaruhuka, niho hantu ubabara wagera ukishima, niho hantu ubone umusaruro w'ibintu byiza. Ngirango rero nkunda kubwira abantu nkababwira nti muri uwo buzima nk'uko tuba twaramanitse kari agaboko tuvuga ngo tuzatandukanywa n'urupfu. Njya mbwira umuntu abamama kenshi kunda umugabo wawe. Hari agateni meshakira ajya avuga, ajya akunda gukora ibiganiro kwa Sabe ku Isimbi ngo njye nzizirika. Ngo paka. Kajya kansetsa. Mu rundi ruhande niko, usibye ko nanone ntajya nemera nyine kwizirika ku kibi, burya ntabwo umuntu yamanika umuhoro. Ngo uvuge ngo uzamwizirikaho. Kiriya cyo ntabwo njya nkemera nkanjye. Ariko mu rundi ruhande ubundi, umuntu yakagombye kubaho mu rwawe ruhande. Mubemera Bible, mubemera ijambo ry'Imana. Dusabwa kubana n'abantu bose amahoro. Nimba ari abantu bose umuntu wawe. Kankubwiza ukuri. Nk'ubu njya mvuga, hari utuntu umuntu yicara inyuma akavuga nti ariko disi yamenya ko azagenda. Iki mba naragikoze ku rwego runuru. Iki mba naragikoze kuri uru rwego. Iki simba naracyoroheje, mba nashyizemo imbaraga nyinshi. Iki icyo kintu usigarana noneho ngaho kizane uri kuvuga ngo ariko disi iyo mubanira neza. Ariko disi iyo mwubaha. Ariko disi iyo menya ko ari umugabo. Urumva ikintu ni ibintu bigukomeretsa ugatinda no gukira. Ibyo utinda gukira. Njya mvuga rero ngo umuntu iyo umuntu agifite umuntu we, Abanyarwanda babivuze ukuri, umenya agaciro k'umuntu mutakiri kumwe. Nibwo umenya ko umugabo yari umugabo, nibwo umenya lesipa umugabo yaguhaga, umugore ufite umugabo arubahwa. Uko isi yakwihinduriza, uko isi yaba mbi kose, umugore ufite umugabo arubahwa. Hari ibimutinya byinshi, umugore ufite umugabo arubahwa, umugabo ufite umugore arubahwa. Rero iyo utaramenya ko icyo cyubahiro hari ibintu kigutambutsamo, hari ibintu kiguhishe, buryo cyagiye urabimenya. Gusa Adamu na Eva ko bamenye ko bambaye ubusa, ntawe ubabwiye. Ko babirebye bakabimenya, ntawe ubabwiye. Rero iyo nk'icyo kintu ugisohotsemo urabimenya. Urabimenya. Rero njya mvuga ngo umuntu akunda umuntu we, umuntu yubaha umuntu we. Rega Roza, bisaba ikizi? Hari igishoro tubishoramo ngo uvuge ngo iki gishoro ndakibuze, ngo reka kuko nkibuze bigende gutya. N'uyu mwuka duhererwa ubuntu, n'ubu buzima kuba wabyutse bikemera gusa, it's fine kubanira umuntu wawe neza. Kuko ntabwo ari itegeko ko umuntu akubwira nabi ngo umusubize. Sibyo. Ntaho byanditse ko ari itegeko. Ntabwo ari itegeko ko umuntu nataguha amazi yo kunywa nawe uyamwima. Ntabwo ari itegeko. Ni ibintu byoroshye bishoboka kuba wabanira umuntu wawe neza. Hahandi ni ibintu bibiri, wumve ukuntu bitandukanye. Kuba yagenda ugasigara
umutima wawe no kuba we wagenda waramubaniye neza reka azasigara avuga ngo yarambaniye nta kibi mwibuka kuvugaho bi we none agenda mbere ye sigisura nziza kuri we nagenda mbere yawe na usigarane bwa buzima ya mibereho itarimo kwicuza uzagira umusaraba wo gusigara mu bupfakazi muri izo nshingano zitoroshye muri ubwo buzima butoroshye ugerekeho n'igikomere cy'ibintu agombaga gukora bitagusabye imbaraga bitagusabye undi murengera ari ibintu agomba kubyuka ugakora bwari ubuzima agombaga kubamo ukabikora ngo utekereze ari gusigana izo nshingano zose ukongeraho no kubana n'icyo gikomere iyo nza kugira gutyo iyo nza kugira gutyo ese ubu njya mbwira abantu nega hari ahantu nta muntu wagiye yo ngo agaruke wenda bari yo baratwumva wenda bari yo baratubona ese byibura uburi proud yuko aramutse agarutse yakongera kuguhitamo yo noneho ngiyengeze kuri standard yo kubwira abantu ngo kunda umuntu mubana ku buryo no kwinjira mu ijuru niyo bizasaba icyo kintu uzabyinjiremo yo kuko ni ibintu none se ubu tugeze mu ijuru tugasanga abantu bari mari bafite umugabo n'umugore tuzinjira mu ijuru bitewe n'ukuntu twabaniye abo tubana nibangahe twaryinjiramo nibangahe icyo ni ikibazo tugomba kwibaza ukagitekerezaho ngengeza ahantu rwose mbabwira nti bana n'umuntu wawe amahoro mu rugo rwawe ruhande wirebe iby'undi yego we kora ibyawe umuntu ku giti cye umuntu niwe umuntu yirebaho umuntu azibarizwa ibye wowe irebe wivuga ngo runaka ubwo amenye inyamaza hanata yakoropa si nyakoropa n'urugero nawe niwe uyamenye na yakoropa bikore umureke kuko niyo mpamvu mbabwira ngo noneho tugere igihe twumva ko nitugera mu ijuru ari cyo kintu kizatwinjiza cyangwa se nkatwe tutabafite noneho tubera abandi uvuge ngo isuba ari mu ijuru bakamubaza bati madamu araza cyangwa arajya hariya ari umugabo uri bugucira urubanza kandi bigasaba ko nta marangamutima ari bukoresha ati ibyo wenda yarambyariye abana banjye nibabura nyina mu ijuru urumva ni ibintu nyine by'imfashanyigisho ariko biriyo kuko asavuga ati rero nibutse bya nibutse rero ni byiza ko abantu bakiri kumwe n'abantu babo bagifite ubwo buntu n'umugisha n'umugisha ugere n'ingabire n'ingabire burya kwitwa umugore w'umuntu kwitwa umugabo w'umuntu ni ingabire ikomeye rero ni n'umugisha udasanzwe ubungabunge ubungabunge ni amahirwe atabonwa na bake mbese mu gihe ukimufite mukunde warabirahiriye nzagukunda uri muzima urwaye dukennye dukize tubyaye tutabyaye ibuka ya masezerano ibuka ya masezerano ni icyo rero nabivugaho abantu bakiri kumwe n'ababo n'abitegura kubana n'ababo tubane babanira ababo neza kugira ngo bazasigarane umutima ukeye umutima udafite urubanza umutima utibuka ikibi umutima utishinja ikibi ahubwo ajya asigarana za memories navuze avuga nubwo yagiye yarambaniye nubwo yagiye naramubaniye yego jina ndibaza yuko mu bantu badukurikiye byibura abantu bakiri kumwe uyu munsi mushaka kuba munabanye nabi cyangwa mubanye neza icyo nzi cyo hari kintu ukuyemo mu nama dina duhaye z'ukuntu ukwiriye kubanira mugenzi wawe yaba ari mubanye neza cyangwa se mubanye nabi birashoboka yuko hari ikintu mwahindura mushaka kuba mubanye neza ariko mukaba mwakongera mugashyiramo imbaraga ziruta izo mwari mufite uyu munsi mbese abari babanye nabi no bakibuka yuko hari igihe kimwe kizagera mugatandukana umwe akajya nyagasana akamuhamagara uzasigara uvuga iki cyangwa wazajyana iki icyo kintu twese tujye tugitekereza byadufasha kuba kurushaho kubanira neza abo twashakanye hanyuma rero Dina nendi mvuga nti wenda tugana ku musozo ubwo nibaza nkawe ubu ngubu ugiye kumara imyaka maze imyaka itatu ugitekereza ko uzongera se ugashaka undi muntu Dena Sabera kimbaje ndaseka. Ero yashikubajije. Sabi. Kuko nabonye cyambaye nimwe. Nawe arambira ngo eh ngurasetse. Lo. Ejo umuntu haminwa n'Imana. Yego. Najyaga ngiye wenda muri ibi bintu byanjye hari ibintu
nagiye nsubiza ubwenge inyuma ngigiraho hari ukuntu umuntu akibabaye ashobora kujya kumva y'umuntu we amagambo avuga kuri sitati ibyo mwandikira harimo bajya bavuga ati nta wundi mugore uzakuruta nta wundi mugabo uzanzagusimbuza nta nta indahiro kandi burya tuba twirengagije ko buri ntambwe yose dutera izwi n'Imana nkuko utaruzi ko umuntu mwabana yagenda niko n'ibindi biba bishoboka nabifasheho urugero bituma ntagira indahiro nkora bituma ntagira ikintu na kimwe mvuga gusa icyo nemera cyo nuko mu nzira ducamo ikintu cyose Imana yanditse ku buzima bw'umuntu abagomba kuzagicamo Imana nibona ko nkwiye kurera abana njyenyine nkabaho ndi umupfakazi ubuzima bwanjye bwose nzemera umuhamagaro kuko nawe ni umuhamagaro izaba inshyizemo kandi niyemera kunshumbusha nabwo nzitaba karama ndatekereza ngo uransubije uri umugore w'umuhanga cyane ku buryo uzi ubwenge nyine arakurikira akawumva icyo washatse kuvuga yego Dina ni cyo kintu gikumbura cyane ku mutware wawe nkumbura guhoberana kwacu turi abantu bahoberanaga tubyutse agiye ku kazi yinjiye nta munsi n'umwe twasuhuzanyije tudahoberanye njya nkumbura uburyo twakoberanaga nkakumbura n'isengesho yansengeraga ngiye mu kazi yego ibyo bintu bibiri nibyo njya nkumbura cyane mbuze ikindi ndi bukubaze hari isomo cyangwa se message waha abandi bantu bari kunyura mu gihe nk'ibyo ngibyo wanyuzemo akaba ari nacyo wenda dusoreza nta kinini kuko abantu duca mu buzima butandukanye nshobora kuba ndi umupfakazi usigaye muri ubu buzima undi akaba ari umupfakazi usigaye muri ubu tukaduhuye kuri sitati y'ubupfakazi ariko ubuzima budasa gusa icyo nababwira ntibakomere Imana yaduhamagariye guca muri uyu muhamagaro irahari iracyari Imana ntihinduka mu bumana bwayihorera Imana basenge bayiyegerezeho nzi neza kutazabatererana bazaca mu bikomeye nk'ibyo ducamo ubuzima buraruhije buragoye ariko burya bazisunga Imana basenge bazabitambukamo gitwari kandi bazamenya icyo bashaka muri urugendo kugira intego biragufasha kugira intego biragufasha kandi ukima amatwi ibiguhamagara hanze aha ni byinshi kandi mu gihe twamburwa agaciro tukagira agasuzuguro kenshi muri uyu mwambaro w'ubupfakazi ariko burya nitwe tuba tugomba kwiha agaciro tukiyubaha tukiyubahisha n'ibindi bintu wahuriramo nabyo bigutunguye ntubuze beminge ngo wicire urubanza wumve ko byacitse kuko haba hari andi mahirwe icyo nababwira bakomere batwaze batwarane basenge Imana izabumva kandi urugamba bazarutsinda hari groupe tugira duhuriyemo turi na ba Caleb n'abandi yitwa Heroes tugira gatoki kavuga ngo turi abatsinzi no kurushaho ntabwo waba umutsinzi utarwanye nibarwane bahanyanyaze barara amajoro barire bahure n'ibyo duhura nabyo byose bitoroshye ariko turi abatsinzi no kurushaho tuzatsinda wakoze cyane urakoze Rose wakoze cyane wakoze kudusangiza ubuhamya bwawe mvura agiye kugwa ikirere iragihinduranyije ariko nubundi twari dusoje wakoze cyane ku mwanya wawe mwiza uduhaye wakoze kuri temoignage yawe ndabizi neza yuko hari abantu uri buze kuza kugira ikintu uhindura ku buzima bwawe urakoze Rose nawe wakoze kuntumira yego kuri Host TV show ni umugisha yego wenda kuba kuri kamera abantu bamwe barabitinya nanjye ndimo urabizi ko nabanje kukubwira ariko wakoze kuntumira yego wakoze cyane kwemera kudusangiza ubuzima bwawe mana yanjye nizere ko hari ikintu mukuyemo kandi abantu mukomeze mu mukunde Dina ni umwana mwiza ni umuhanga simbizi wenda natwemera tuvuze gushyiraho nimero ye abantu bakeneye kuzagira turi mu biganiro mu gikari hari impamvu yego turi buze kuza kuganira mu gikari niba ngombwa ubwo murabo yagezeho nibitaba ngombwa muzajya muyinsaba yego turabivuga sibyo turabivuga turabikiza kurutaho yego
mwakoze cyane rero mwese kubana natwe mwakoze imana bahumugisha nyagasani kandi komeza uhishimire abe mu byanyu byose bye when bye.